Scovia, abantu benshi bajya bibaza ngo ese ugira umugabo? Fata ikijundanye. Abantu benshi mujya mwibaza ngo ngira umugabo, yego. Yego, mu babyibaza nanjye ndimo. Ubu se muri mwe ninde wagumiwe wumva wanshobora da? Pasita, ngo iyo usambana bakwita iki? Usambana bakwita umusambanyi, ariko ubusobanuro bw'iri jambo gusambana murarizi? Njye ntaryo nzi, rinsobanurira. Fata gusambana ukureho na, ubundi iri jambo na riheruka rigizwe n'inyuguti ebyiri ni ijambo rijya ku gikorwa cyangwa ku ijambo ry'igikorwa kimwe kigahinduka icy'abantu babiri. Aha, aho ngaho turi kugendana. Kugenda, ubwo urumva ni umuntu umwe ugenda, nushyiraho nta biravuga ngo iki? Kugendana, kwicara, kwicarana, kuvuga, kuvugana. Gusambana ukuraho na harasigara iki? Harasigara gusamba. Gusamba mbese ni igikobwa kiri gusamba kigahura n'agahungu katigeze gakizwa, bose bagahuhuka. Bagahinduka imirambo. Niko mukobwa, ni iki cyakubabaje ku muntu waguteye inda? Byibuze wenda iyo aza kunkundira tukongera akananyumvisha uburyohe bwabyo. Ese ayigutera nta kintu wumvishe? Niba ari ikintu cyambabaje ni ukuntu yanteye inda yarangije vuba nyine, byarangiye vuba. Ubwo icyo nicyo cyakubabaje cyane? Nicyo, ntabwo nababajwe n'inda nteye na n'ubu. Na n'ubu niba n'ikintu ndyama nkibuka uburyo yanteye inda mu masegonda atarenga n'atatu. Nzovu, uramutse ugiye gupfa ni iki cya nyuma wasiga usabye abantu? Buriya ngenda bwa n'abantu bazanshyingura, nibura ntibazabura ikesi bazanshyira ku mva yanjye. Urashaka ko bazaguhambana inzoga? Aho kugira ngo nzicwe n'icyaka, nzabe nibura ahantu nzaba ndi njye nsoma nibura njye nsoma ku gacupa. Nzovu, urashaka ko n'umurambo wawe uzaba umusinzi? Mfata iminsi 2 yo kuza kurangura kuri Burarirwa. Ese ubu nimba mvuye ku isi nanywaga inzoga kugira ngo zizahagarara? Ubwo ni ukuvuga ngo ikesi ijya ihora ku gituro cyawe. Rocky, ngo ni iki gituma umugabo yishima? Nzi amabanga abiri agomba gutuma umugabo yishima. Amabanga abiri atuma umuntu yishima mbere na mbere ni ukudakora ubukwe. Ngenda avuga ku muntu w'umugabo. Ikintu cya mbere cyatuma umugabo yishima ni ukudakora ubukwe. Icya kabiri, yego, gukora uko ushoboye n'abashuti bawe ba hafi nabo ukababuza gukora ubukwe, ukabuza n'abandi gukora ubukwe kandi, kugira ngo bya byishimo mujye mubisangira, mugume muri bwa buzima bw'ibyishimo. Wewe shira Mariya mawe mwana dusinga tutabona, erega himwe abagabo barapfuye imitima bamwe bamwe. Maji, ni ibihe bintu wakuze uzi ko bitabaho wakora bigagutungura? Ntabwo nari nzi ko umuntu yakwanga undi, ntabwo nari mbizi. Nari nzi ko twese turi hano ku isi nyine bisanzwe, nta shyari ngufitiye, nta shyari ufitiye uriya. Jessica, ariko ngo urwaye sida? Ese dusambana kutambaye kondomi wa kabiri? Yego mana sha Jesse. Ese buriya twarasambanyira? We na Mana Mubaraka we, mwarasambanye. reka rero igihe twasambanye ko nta sezerano dufitanye imbere ya leta, turi indaya. Gasubiremo ako kantu. Imbere ya leta turi indaya, ndabeshya rata? Ibyo avuga arabesha, arabesha, ibyo avuga arabesha, kandi ngenda narangije. Genda rata, arambeshyera. Turi indaya rimwe. Yavuze ko yakoropaga gusa. Itwara agakoroponyariza. Nese buriya warampaga koko? Namuhaga amatura 4 ku munsi, namuhaga amatura 4 ku munsi. Meza meza. Aryoshya ateye agakubitwa n'inkuba.